Imbere y'Imana ishobora byose. Akabari barakaretse kugacuruza. Banza wumve se nyine. Bagenda. Wowe wari kumva icyo gihe, nanjye turambwira amagambo wakora. Ndaguha, umva, nushaka umbwire ngo uhere muri rond-point noneho kugira ngo Rond-point rero aha twaba twagiye. Tuhatwitse. Uri imbere y'Imana noneho. Ishobora byose. Here kwanza mwumvise dosiye. Maître René Bayisabe yavuze ngo turasaba urukiko ko rutegeka ubushinjacyaha, tugasaba itarimo iragaragara. Hariya bari technique ikomeye. Wabyumvise aho rero havuga ngo Kandi umucamanza Imana nawe itubabarire yamwemereye. kandi Imana itugire neza, tutazakora umunsi hariya buranye ku isomwa rye. Wiyemeje. Kubera iki? Ibyo bintu bifite ubwoba kandi ndimo ndabona bikomanga. Bazayimuhanye. Binikira ugiye guhanura, hagarara ahangaha ujye Ntabwo ubwira. mpanure, ndabitekereje. Mbese urimo nk'umushumba se, urimo urakora iki? Nk'umushumba uri gukora iki? Ndimo ndasenga. Reka twese tukugire mu butayu kuko yavuga kimwe ariko ntabwo Icyo Imana yakweretse. Ugiye kumera nka wa wundi. Hariya ni Ntabwo nono bari. Bro, Imana yakweretse iki ku ifungwa rya Jihad? Uretse se. Eh. Imana inyeretse? Oya, ntabwo Imana inyeretse. Wowe.